amacumu yayo samagura none yatoraniwe n'umwami rwabugiri igishamere ryabanye gucoze inkombe zirasingabo zikirasuka kunyiko maze nange mbonye ari kirenga ngumiza umwungeri w'ikigarama impara abanyizi nyamagana imana azihwanyije urwego rw'emikaba mu manzi rw'amigo gikaba yasengara menetse kabana na rubimburira ngabo bakayicutsa bayite nka ya muhinda rutaganira zigomba zugurura ingerero rw'amanywa y'urugura imanzi yaho rumenye na rumenesha inkiko ni ya rurenga bigarama ni rwamutwe apotre manase cyangwa se nkunza urwanda reho nari yego numwe mu bantu bakina mu runana akina yitwa nde mu runana rero nyina murore ngufi ariko mugomba kwa munzi niba hari umugabo munzi waguze ubutaka butagira ibyangombwa Nadina kaza kumwatsa ariko bikabikiri bikizirungutanye uwo niwe nkunza urwanda Leonard niwe nkunza urwanda kabizina rya munyampama kagura ubutaka yisunze umugabo uhari nka Patrick ariko basinyira Nadina akagenda akabeshya cyane ko bwari bwa Stefano birazirungutanya kubwuma bakamo ku ngufu Stefano araza ati muhagarare tugiye mu buyobozi bati wogeye ushaka icyo gisambo cyawe butaka n'ubwanyiri butaka ufite icyangombwa rwa Stefano Twongeye kubaha ikaze nshuti mukunzi dukurikira bari mu Rwanda no mu bihugu bitandukanye byose by'isi uyu munsi none tukaba turi kumwe n'icyamamare Apotre Manase turakwakiriye mu kiganiro cyacu uyu munsi none murakoze cyane abantu bari bagukumbuye cyane kukubona wicaye uri mu kiganiro atari uvanguri muri filime nk'uko usanzwe zikina Manase rero mbere y'uko wenda agira icyo avuga ndagira ngo mubabwire ho gatoya njyewe uko mubona Manase ni icyamamare mu kuyobora amakwe babandi bitabaye musi muntu ufite ubukwe ukabutekereza gushaka undi muyemusi waburuta Apotre Manase sinzi uko waba ubitekereza uko mvuze ko ntaba muruta ahubwo ni umwe mu bantu cyane cyane kubagiye bama ubuhamya hari umumama wambaye ubuhamya aravuga ngo wamuyoboreye ubukwe neza ndetse aravuga ati yanyoboreye ubukwe ku buryo nta n'undi muntu nifuzaga kureba mu bukwe bwanjye uretse we vuze ngo n'igihe ubukwe bwari buhari yari yarangariye ukuntu Manase atanga avuga ibintu bye neza cyane ariko wenda turi kumusohoreza nawe nubwo ntazi ngo ninde kubera ko wenda njya mu bukwe bwinshi ariko umusohoreza cyane araza rero kugenda atubwira ibintu byinshi bigiye bitandukanye kandi turaza kugenda twumva n'ubuhamya butandukanye Apotre Manase rero atangira usuhuza abadukurikira murakoze cyane ndabasuhuje rero aho muri mucyo bitandukanye abari mu Rwanda bari hanze yarwo n'abari hakurya y'amazi magari nabasohoje ndabizi ko mu rafana bacu cyane ndetse birebera muri comment mu batwandikira badusoza bati courage mukosore bi mwongere imbaraga muri ibi n'ikingereka ko mudukurikira ndabasohoje rero uyu munsi ndaje ngo tuganire bitewe n'ibyo baza kumbaza cyangwa ibyo mumbaza n'ibyo nsubiza ariko nanjye nabwiye nti ndabakunda n'umutima wanjye wose murakoze Apotre Manase rero abantu benshi batandukanye babifuza kumenya ibintu ubikorote ubundi bintu bya sinema nibyo kuyobora makwe ese ko nibyo watangiriyemo cyangwa ibyo watangiye hagati yo kuyobora makwe no gukina filime ntangiye mu bukwe ubwo nibwo natangiriyeho ubundi kawe ndambibwire birambuye amazina y'ukuri ni Nkunza Rwanda Leonard ndi mwene nzabona numa domestiani na bagiharire da froza hanyuma tuvuka mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Gicumbi murenge wa Rubaya aho niho iwacu no kumizi aho niho kwivuka niho niho kwivuka kwifish yego kuri ubu rero ndi Kigali kubera imibereho yego ndo umugabo rero ndubatse abana babiri n'umugore umwe mwiza cyane hanyuma rero nkora bivuze natangiye ariko wenda kita hari igicu tarushyizemo nje si ubukwe nabanje si na filime ubu nabanje kitwa theatre ikinamico theatre yo mu ruhame bira bakina kuri tere bagatumira abantu benshi tukanyana tugiye gukina ako nari kuza ukakubazaho nako ariko nanone ikindi kintu abantu batajya bakunda kumenya yego njyewe n'ubu ngubu abantu bajya bakunda kumbaza bambaza bavuga Apotre Manase cyangwa se nkunza urwanda reho nari yego numwe mu bantu bakina mu runana akina yitwa nde mu runana rero nyina murore ngufi ariko
mugomba kwa muzi. Niba hari umugabo muzi waguze ubutaka butagira ibyangombwa. Nadina kaza kumwatsa ariko bikabikiri bikizirungutanye. Uwo niwe munzu Rwanda Leonardo. Niwe munzu Rwanda. Kabizina rya munyampama kagura ubutaka. Yisunze umugabo uhari nka Patrick ariko basinyira. Nadina akagenda akabeshya cyane ko bwa ruga Stefano. Birazurungutananya kubwuma bakamo ku ngufu. Stefano araza ati muhagarare. Tugiye mu buyobozi bati wowe ugira ushaka icyo gisambo cyawe butaka n'ubwanyiri. Butaka ufite icyangombwa rwa Stefano ngaho inkuru ya Kigeri ariko ni ibintu birebire bikatubaharira abanditse ako kantu rero abantu bakunda kubaza umuntu akaza akavuga ati munzu Rwanda nzi ko akina mu runana kubera rero ko abanyakigali benshi ntabwo dukunda gukurikirana ibintu byo kumvisha amatwi dukunda gukurikirana amafilime n'iki rero ariko abantu bo mu giturage benshi runana buraba ari ibintu bya rero nkuzamufashije cyangwa kuganira impamvu avuga runana kenshi guhera 2009 nibwo ninjiye mu kitwa urunana gukora ariko noneho ari urunana rumpaye akazi siko nabyo hari umushinga waje witwa BCSM urunana umvise n'umuntu byabaga ari urunana kuko uwantoje umutoza wanjye namushimire cyane ayi Rwanda Jean Claude uri kinari bushombe niwe wamfashe aramcyonda byonda gira uko angeze ubundi abantu bamwe nta nubwo bazi na bushombe Bushombe ubundi uko wamubonye ateye mu papa utuje umunyamashuri wize ntihagije umukinnyi uzi kwiyadabuta muri role yose wamuha role yose yego ubwo rero Bushombe namfasha arangira atya hazi witwa Gakwaya Vincent n'umwanditsi w'ikinamico mu Rwanda arazwi mu runana n'ahandi hose arandika atwigisha icyo bita script writing hazi witwa Cyagambirwa Samuel aje gushyira uru mu butemere mu gutoza ubwo acting ni Samuel ariko none coordination yose coordinator wari yabyo yari Bushombe ari Rwanda Jean Claude kwandika ari Gakwaya Vincent kuri ubu rero abatoza wanjye bagenda bagwira kandi reka ndakabagwiza nibyo byiza ariko kubwa Imana Seraphine na numwanditsi mu runana mu ndamutsa nahe yandika byinshi ubu ni umwanditsi akaba n'umutoza wanjye noneho wari Kennedy uramusaza amazi impaka turamubona nawe ibe film ibe theatre aracyari umutoza wanjye bizo ngo ntaho ndagera abatoza banjye nimba munanyumva ntaho ndagera ndacyabategereje ni mukeneye kumfata mukangira icyo mu ngira cyo mwifuza murakoze rero mpamvu avuga ngo mwanze mu runana nicyo gihera 2009 baturunana ruraza byatangajwe ahantu hose amafishe bafishe hatandukanye bakabona nitwe dukinnye ariko harakinnye urunana n'ubundi bahari noneho na ku devier rero ukugoreka ukomeza utubwira ruki tubwira ngo wakina ibyo watangireho no gukina teatre hanyuma ukurikizaho ibyo by'urunana iyo kinamico nakinaga kuri tele yabaga noneho ihedindwe ndavuga ngo iyobowe ari urunana rubifite mu nshingano yego kuko n'ubundi bene kwa kundi batubwiraga batabakinnyi b'urunana bazaza gukina mukabona nanjye mu bakinnyi ndimo yego nuko byagenze none ibyo bisa n'ibijya ku ruhande kuko umushinga wararangiye hazamo ubukwe 2014 nibwo ninjiye mu bukwe abo nashyigiye ntabwo ari amakwe ni ubukwe aho nibwo nabye bivuze ngo abo nashyingiye icyo gihe abo nashyingiye icyo gihe ubu nabo bafite abana bakuru 2009 asori 2014 uyu munsi umwana bafite imyaka 9 hanyuma ibyo gukomereza mu mafilime abenshi bakumenye mu mafilime agiye atandukanye hano mu Rwanda aho ukina muri filime ziriya ziba ari filime z'uruhererekane yego aho wagiye ukina muri ziriya z'amakomedi cyangwa se ziba zimeze nka filime ariko none wavanzemo komedi hari mu rwenya rwinshi cyane reka bari ko wenda tubivuga yego noneho hari filime rero wagiye ugaragaramo cyane cyane abantu barebye cyane uri kumwe n'umugabo bita afande Regis nawe umaje kuba icyamamare hano mu Rwanda n'umwe mu bantu bakora sinema neza cyane ku buryo ndetse n'abamubona bavuga baturi umusore ni umusore w'umuhanga udakunda kugaragara mu itangazamakuru cyane avuga ariko ugaragaza ibikorwa cyane yego ukaba rero waragaragaye muri filime uri kumubatiza baravuga bati se uriya mugabo
ese ni pasteri na potere ubundi bira bintu ubikora gute ukabihuza gute ya urakoze cyane ubundi ndo nimutira filme cyangwa ira episode hari kunumva niyumvise sasa twarahamagaranye izo ni shooting turakorera Kacyiru noteri nashaka kuvuga no batwemere piscine turakina tubateza nokire mu kubateza mu gipastor ubusanzwe kwambara umwenda kanzu yera mayinshakire ushinzwe props arayizana urabona ko kuri filme hagaragara umusatsi wanjye usanga ukaraze kubera iki kujya muri piscine hari unyiruka kumanza woga kugira ngo nibari n'icyunzwoza y'icyawo kibanze kiveho kibanze kiveho sinibutse kongera gusokoza njya mukuriye turayikina kuriya Regis cyane kuko tumaze no kumenyerana turakina tubazanye ibibazo mubatize inshuro 20 ndagukanze ndakudubitse ndakwishe nabi ibintu nk'ibyo aba none hari kuntu Regis yajyaga amanura kuba ku mumazi bakagira ngo amfashe adafatwa nanjye nkataka kubera uko ndi umukinnyi bagayanga afashe mu majyepfo ntacyo ndabiza abantu bacu babimba kubi bakavuga ati sibira ko ntiyakubabazaga ariko mu byukuri ira filme nako iyo episode nanjye narayikunze niyo nshi ahantu njya kubona ati se urani pasteli bagisha kugira gusa gushidikanya niba ufite telefone se bajya kwibeta ku ruhande bati niwe bakaba bari muri uru bareba baturiyaniwe okay Regis runda nagusuhuje aho uri komeza aho ngaho gahunda tuye ko twagira handi harenza aha ngaho kuraje muvandimwe Regis umubona utubundi Regis ni umuhanga cyane afite ibitekerezo bibangutse kandi uretse no gukina n'umusirikare mw'abanyoko n'izindi yazishobora kubera ko mu mutwe harabangutse azi kwandika azi kumenya ati kano kantu ngahuje naka byakunda kandi none agirirwa inama mugiti binabona atari sawa nawe azi kuna bigoronza kandi kuko muri make azi kubana nabo ngo mwa icyo gihe mwakiniraga kuri Afrimax yego hanyuma ikindi ahandi hantu wakunze kugaragara abantu bibaza ati uyu mugabo ni pasteur yonje akinye ari umupfumu bira bintu byo bikora bite ukina uri pasteur ukongera ugakina uri umupfumu bira bintu bihuza gute muvandimwe rero ibi bintu byacu umwaktere muri rusange ntaro nimwe yagenewe ngo niyo ye sibyo umunsi wakinura umubosi wakinura umukozi wo mu rugo wakinura umuhinzi wakinura umushoferi rero njyewe uko bazi nzi kwideburiya kuri rero yose wampa barambwiye turakina uri umupfumu turakine barahambwira ntege na karakenda buriya nari nkenyeye njye bakijyaniye ko kameze nk'aka kenda kingwe ako nkuru urwimo mbere ya byose waba warigeze uraguza sineraguje byari imyaka yanjye cyangwa sogokuru wawe yaba yarabayeho umupfumu ntabwo mbizi gusa imyaka yanjye nuko nzi neza ko ntavutse wacu bakiragura cyangwa bakiraguza ariko bigeze cyane ko njye mvuka umuryango wa Kristo nuko ndi pasteur mfite undi ikibazo nuko namunyariye uko bikorwa cyangwa ikibazo ni inkoni bankubise oya njye cyo ndeba bira bintu mubihuza gute kuko umusetsa abantu benshi ugiye kureba nta muntu w'umugabo wakwifata nubwo afite ikibazo mu mutwe ngo anyarira abasirikare Paris si abasirikare ariko bari bafite umwambaro n'isura na rori bakina rori ya gisirikare rero nta muntu muzima uretse wenda ko uko uriya mugabo yidefanze atari we njyewe uriya mugabo akinye biriya uriya mugabo w'icyo gihe yakinye agaragaza nk'aho atarazi bibaye ariko ntabwo ari ukubanyarira n'abazi ko ari uko nanyaye koko ariko ntabwo ari ukubanyarira yego hari ukuntu rero mu gukina wenda abo duhure muri uyu mwuga wa sinema wembwe mwebwe murabyumva vuba ariko nda icyo tubwira n'abafana bacu tubamare n'impungenge hari ukuntu ufata icupa risanzwe ryashyizemo amazi mugashyira amandi urumva unarebye ukayifatira hano hafi iyo amazi amanuka unarebye neza nangira video yacu mwagaragaje amazi aturuka mwabonye amazi agwa kuri ba Regis aho baryamye none bararabye bakurikiza amaso kamera basanga bajya kungeraho nahindukiye nsa n'ufungura isahani nta wigeze abona rwose nafungura isahani ndi kunyara nibyo banga ry'abakinnyi rero ibyo bakurikije rero ni ukunkubita barambaza kandi nanjye ni mumbare sinabanyaremba reba kuki watunyariye ubundi wajyaga ibibazo nk'ibyo ariko ntabwo nabanyariye ntabwo nabitinyuka ndi umugabo ungana gutya rwose kari akantu nako kakomye abantu
noneho hari mu minsi yashize iri vuba hangaha nabonye biriya bintu byanyu bya comedy menya bisaba ubuhanga bwinshi kuba wakina role zose mu buryo bwose butandukanye muri iminsi noneho nabonye muri gukina muri abakonyine ukuntu witwara wagerageza kuvuga kwa kundi uvugira nk'inka uwe njyewe hariyo niyo mpari hari akantu wavuze rwose n'abantu muri comment kuri iriya video bagiye bavuga bati manase arabizi neza oye usanzwe njyewe ntabwo mvugira inka ngo mvuge inka eh ngavuga inka mvugira inka ni gira umuvugizi wazo vuga inka noneho rero kuvuga inka haba mahamba no kuvuga ngo ntago bavuga kuvugira inka bavuga inka bavuga kuvuga inka kuvuga inka akantu ramusuye ikindi ntabwo tuvuga inka tuba tuvuze menyana inyana bavuga ibimasa buretse iyo mvuze muri rusange tuvuze inyana nizira nka zose zitarabyara ikimasa kitatanye kubangurira n'inyana itarabyara byose tubafata ngo ni inyana muri rusange ariko tuzi neza ko ari inyana akaba n'ibimasa ubwo rero ziriya nka zose muri icyo kigero mvuze nizo zakageza amazina ahubwo tuba tuvuze ishyo zikomokamo amashyo mbese ubwo ababyeyi b'izo nka tuvuge gutyo wenda imbyeyi zabyaye cyangwa se ibimasa byabyaye twatunyana na twatumasa sibyo rero ushobora kuvuga uti nisata se impongo yisumbuye imanza indamigo yo gucura inkumbi rwa nkubito ya ruginengera ibanza mu rubuga itwara rukekamire amacumu yayo se amagura none yatoraniwe n'umwami rwabugiri rw'igishamere ry'abanye gucuza inkumbi zirasa ingabo zikirasuka ku nkiko maze nanjye mbonye ari ikirenga ngo umize umwungeri w'ikigarama imparabanyi z'inyamagana imana yazihwanyije urwego rwema ikaba mu manzi rwa migogo ikaba yasenga aramenetse ikabana na rubimburirangabo bakayicutsa bayita inka ya muhinda rutaganira zigomba zugurura ingerero rwa manywa y'urugugura imanzi yaho rumeneye na menesha inkiko ni ya rurenga bigarama ni rwa mutwe erega ni amacumu adahenda na ingeri ndayazi zayakuye no mu ruganda zayaharaza urugina zose zigikura zivuna inkiko zijya kwerekana ingangare ukabona zose zica imibungo guma zirimo rugema nduru rwa nyandere ishoza mihigo yo mu ndende bitindirikiri y'urwego iyo mu rwa mu mwonga isumbu rw'ikarubanda y'ingabo y'isora imyomi igasakara mu rubuga maze babonye mwene rwa bigwa sindura turase mwica umuryabahanga aho yari rwanyi uwo munyabihogo baramuhana abanyaruyenzi ubwo yahungiwe n'igikaka bavuga mu nkurira kwamuza nge nahoze mbona igihe rugumwaga ngo itongera kubarema mu ruguma tugakomeza dore icyo nago nshukije ahubwo rumwe ngo mvugeho gake ibyo rero nta kibazo bigashimisha inka cyane iyo tuvuga inka rero ubu urata inka zanyu cyangwa zawe undi arata inka ze iyo video rero narabibonye muri iriya video yanyu hariya n'ubundi kwa Regis yacu n'ubayita Regis yego hariya rwose abantu benshi bagiye batanga komantari hasi bavuga bati bavuga bati uyu mugabo rwose rero bino bintu abizi neza cyane iriya video Regis wayitekereje ati reka dukore kano kantu ko kuvuga ngo ko tumaze kugira pati umaje kugira pati siri nimba ntibeshye yego yego kwa nindi itarasohoka irahari cyane karakaza bari nk'agahantu kagaseri kazanye muri episode zingahe ntazi neza ariko ni kuriya nyine Regis tubihanganiye buriya ko Regis igihe cyose dukina duhanganye buri munsi abambwira nabi nanjye mwishyura ambwira nabi mwishyura ubwo rero ugasanga ni kuriya nihangana nyine ni kuriya nihangana niba murakubwiraga ni umukinnyi wa nyawe nta kindi kintu kimwe ntabwo umunsi rero unazakina imanasa ari apostire ari kubwiriza gusa azajya mu bashumba azajya mu kubatiza azajya mu bapfumu azajya kunyara kuri mwabivugaga ibi byose mu buryo bwose yego urakoze cyane hanyuma hari utundi tuntu wagiye ukina hari aho wakinnye uri papa wa kakana bita Bwenge ntabwo amazina yako nyazi neza ariko ni Bwenge ni akana kazi Bwenge cyane wakinnye muri Kinyama iriya video nayo yara kwirakwiye ahantu henshi cyane bavuga turiya manase rwose ni imwe mu mavideo abantu benshi barebye uravuga turiya mugabo yakina mu buryo bwose ndetse n'abantu bose muvandimwe rero iriya video nanjye nyireba nkishima nigengera ahantu noneho ntiba nambona imisura ya pasiti bati dore papa Bwenge niba ko twahuye rimwe buriya ni shooting y'umunsi umwe gusa dukora gusa dukorana video zirenze eshanu esheshatu wenda ariko iyo aziruse niri yahise igenda ifata ziriya views yagize nka miliyoni ahari kumva miliyoni ni abantu umubare munini aho twakinnye ntetse inyama nitegura abashyitsi b'abakongomani
ndamuha amabwiriza nturamiza inyama ntuzikoroni z'abashyitsi ngiye kubita bamwe abageze Nyabugogo ngarutse nsanga isafurira mamagara bamaze no gukaraba rwose ubugari bugeze aho ngaho mbaje bwenge ntari inyama zarimo hano zagiye ngata ariko pa wo kubeshya twigeze duteka inyama kandi kazi rebe bigaragara nta nyama twatetse inyama se ziheruka muri uru rugo birangira kangiza umusazi abashyitsi banjye bari kubura ati nuko dukinisha cyo kurapfa gukata ubwo bugari bararya ariko mu byukuri karakana kazi ubwenge n'ubundi kazi ubwenge eh mutwa karafata kandi umushyika aratsinda ubwenge ni bwenge nk'uko n'umushyika aratsinda hanyuma ibintu wenda bya sinema mu Rwanda ubona bimeze bite ubona muzagera ku rwego nk'urwo abanijeriya bariho cyangwa ubundi iterambere rimeze rutoto ni rwo rugendo mu Rwanda cyo cyafite imbogamizi wenda z'ubushobozi ku mafaranga ku mafaranga eh ari location kugira ngo ubone nziza amafaranga wakwishyura babakinnyi kugira ngo bagumane nabyo ni ikindi buryo itsinda rikomera iyo ufite amafaranga uri guha abantu udashaka ko bajagarara rya no hino amafaranga yo kubaha no kubasinyisha kontara ariko uyu munsi nza ngafata wowe ejo ngafata runaka amafaranga guhenda ntihafite ejo nzaguhamagara nsanga wagiye n'ahandi ngibyo iyo ni imwe mu mbogamizi duhura nazo yego hanyuma muri sinema nyarwanda yego urabona tuno tuntu mukunda gukora mukunda kwita ngo ni comedy burano urwenya ni ikinkenze mu kina kwa Regis zinamundirega mu kinyarwanda comedy n'urwenya nizere yego abanyamahanga ko nabonye itabo uko bavuga comedy bavuga bya bindi bita stand up comedy kuza gusetsa muri rusange ako kanya ako kanya live sinzi ziriya nimba buriya mujya muzita buriya twazita ngo ni buriya ni filime ahubwo zisetsa yewe nazaba ni oya ni inzenya nazo kuko kubyo urwenya ikintu cyose koze ukuntu abantu bari aho gahunda rufite ni ukubasetsa n'undi bagaseka ahubwo nayo nuko ntarazikoraho ariko nazo ni nziza cyane nazo ni nziza cyane hanyuma nk'ikintu wasaba abantu wenda badukurikira kano kanya badukurikira no kujya ba badukurikira bo reka manze subize ikibazo kimwe cy'abaro dusaba ati mfite impano ushaka kuza gukina abashakuze yego nimero iyo ureba hasi wampamagara tukavugana cyangwa ukayandikira kuri WhatsApp tukavugana cyangwa ukamamagara ni benshi mu hari mufite impano ko sinasubiza umwe umwe aho icyo gihe wampamagaye twavugana impano zanyu ngenduka ahantu hanjye hagoye ariko inzira nanyuzemo kongera hangaha ni inzira nzinzitane tuzazikora ikiganiro ibyo tuzabishakira umwanya babwire ngo nge runaka navuye handiruka kugeza ngeze kuri umwanya mpare muzamamagare tuvugane mwubwire nti waca muri inzira duhure tureke umwana uvuga ko ufite koko kwihari nibihari tubyaza umusaruro tuyikuze tuyirere hanyuma nawe ejo ibe yagutunga kuko benshi filime cyangwa se comedy ubu ni akazi mu kandi.